Peter's Bakers, abahanga mu gukora ibikomoka ku ifarini nka keke, cookies, imigati myiza. Mu Rwanda hose babazaniye service nziza. Waba ufite ubukwe, anniversary, birthday cyangwa celebration iyo ari yo yose, Peter's Bakers bagukorera keke mu gihe gitoya ugahita uyibona. Dufite na baking professional training program ya mezi atatu ugasoza nawe wakwihangira umurimo. Wadusanga Kimironko imbere yaho kiye irangirira cyangwa ugahamagara 0786 84 83 92. Wanadusanga kuri wa@petersbakers.com no kuri Instagram yacu visit Peter's Bakers. Peter's Bakers, it's me, I'm delicious. Yes, ni halftime rero nk'ibisanzwe tu baturi muri gahunda zo kuganira n'aba sportifs bafite abarora na sport abayikoramo n'abandi bantu bagiye batandukanye. Umunsi rero turi kumwe n'undi muntu muri kubona kuri kamera n'umundi mushyitsi twungutse. Muri no minsi ni hari gahunda ko nzajya mbavuga hanyuma we akavuga ko wenda twamubeshye cyangwa hari icyo twibeshye. Turi kumwe rero n'umwari harya baramwemera ko muri abagore. Aha, n'umwari rero yitwa Mukayiranga Regine, n'umusifuzi mpuzamahanga w'umukino w'umupira w'amaguru nk'ibisanzwe. Ubwo ndaratubwira ashobora gusanga wenda anasifura nini imikino ngororamubiri, kuko hari benshi nzi wasanga ari abatoza b'imikino ngororamubiri ariko ugasanga bafite n'izindi karita zo kuba yasifura n'indi mikino cyangwa se yabakomiseri mu yindi mikino. Reka tumwakire rero tuganire nawe, hari ibyo twateguye tugomba kumubaza by'amatsiko, hari ibyo wenda abantu bamwibazaho baraza kubitubwira. Reka tubanze tumwakire. Ku mazina twavuze hari aho twibeshye? Ntabwo mwibeshye, nitwa Mukayiranga Regine. Yego. Sifuza impuzamahanga ubwo muri kategori bavuga abagore kuko nta kategori y'abari bibaho? Ni kategori y'abagore. Ego, ndi umusifuzi mpuzamahanga ku ruhande, mbega n'umusifuzi w'igitambaro. Ego, kuba uri umukobwa uri umusifuzi amplice mpuzamahanga, ako kantu mpuzamahanga kumva ko ugafite, wumva nta kindi kintu biguha cya privilege mu bandi bakobwa? Ntabwo byabura, yavuze ngo mpuzamahanga ntabwo byabura, nawe uba wumva ko ari ishema cyangwa se ari icyubahiro nawe ubwawe uhabwa. Ego, hanyuma se amakuru bimeze bite? Ntabwo ukundi kuko ubona se ko nari nkuzi mugisifura ntabwo ariko byagenze bite? Ni naho urabizi ibihe turimo bya corona, nibyo byatumye umuntu agira ibiro yiyongeraho cyangwa se asa uko urimo kumbona uko nguko. Yego. Nta kintu bizahungabanyaho kuri pesi yawe se yo gusifura? Nta kintu bizahungabanyaho kuko n'ubundi turakora, igihe nikigera tuzajya umuntu azagera aho ngaho n'ibyo biro byongere bisubira uko byari bimeze. Nuko umuntu aba yicaye cyangwa se arimo gukora amamisikirasiyo, nicyo gituma umuntu ashobora kongera kubyibuha cyangwa se aba angana nka gutya. Yego. Hanyuma muri ino minsi amarushanwa yarahagaze, ariko iyo urebye kuri kalendari za CAF ukareba ku mikino mpuzamahanga ubona ko babibyuye batanze amatariki wenda bizahagurukiraho cyangwa se bateganya ko bizongera bigahaguruka bigakomeza. Mwebwe mwa mwitegura gute? Tuba tubona amakipe yohereza abakinnyi imyitozo yabo bagomba gukora, mwebwe imyitozo mwikora gute? Natwe imyitozo turayifite kuva ku munsi wa mbere kugera ku cyumweru, bagatangamo umunsi umwe gusa wo kuruhuka. Icyo gihe ukurikiza ya myitozo bohereje, cyane cyane ko dufite aba instructeur badufasha, ba physique, harimo Corneille, harimo Serge, baradufasha kugira ngo dukomeze tugume muri forme yo kuba physical fit. Yego. Hanyuma turi umusifuzi, abenshi usanga ashobora kujya mu kintu kubera ko wenda yabaye mu bantu babikora, hari ushobora kukijyamo wenda kubera ko avuye mu kintu wenda ukava nko mu gukina ugahita ujyamo gusifura, cyangwa wenda ukaba ufite nk'umubyeyi wenda wabikoze ukamureberaho. Ubundi tubinyuriremo gake, gusifura byaje bite? Wenda mpuzamahanga byo turaza kubigeraho nyuma. Ubundi nahoze ndi umukinnyi wa football, noneho nyuma yo kubivamo muza 2010 2011 gutyo ntangira kujya mu byo gusifura. Ku byo gusifura uburyo nabigiyemo, ubundi nari nahagaritse byose, numva ibintu by'imikino ngiye muri kaminuza ndabihagarika. Ariko inyuma najya nkora imyitozo isanzwe hariya kuri Ferwafa, ku kibuga cya Ferwafa hanze, nza kuhahurira na Nkubito Atanazi, yaba muramuzi. Arangije arambwira ati wa mukobwa we wazaje ukajya mu gusifura. Ndamubwira ngo yandumva ibintu bya siporo narabihagaritse.
noneho arandembuza ndamwihorera arangije noneho nyuma arangije arambwira ati weho nguyu none nzakwereka ntago ari sport isanzwe wowe nzakwereka uko uburyo uzajya ubigenza nkubita antanazi yaramfashije niwe unavuga ngo niwe muntu wanyinjije mu bintu byo gusifura ndaza aranyereka uko babigenza amahugurwa byose bega nta kibazo niho no kuvuga ngo mu muryango wanjye no muryango wanjye nta muntu ugeze ukora wenda ibintu byo gusifura keka okay basaza banjye tuvukana hari abakinnyi aba baskete karate volley ariko njyeweho nta muntu navuga ngo ugeze ukina football mu bo tuvukana njye njyenyine washinye umupira ubwo wenda nako nta kandi kantu tugiye kugarukaho mu minota mike cyane washinye ku ruhe rwego washinye amahema kipe ndo tubwire tubena natangiye iki gihe bigeze igenda hagarika kuko tubwiye ko bivuye mu 2010 Kona ko football nayikinye da natangiye football muri 2005 nigaga mu wa kabiri secondaire muri fawe hari umutoza muramunze nyina w'umuntu grace yaje kuri fawe hari projet yari yaje guteza imbere sport y'umwari n'umutegarugori iyo projet ikorerwa mu kigo cyacu kuri fawe girls school niho nize ahageze tukajya dukina ama equipe atandukanye mu kigo noneho aza kumbona arambwira ati wa mwana ashobora kuba ufite impano anje arambwira ati ngushakiye ikipe wabyemera hari 2005 ndamwa ati nta kibazo ariko byasaba kugira ngo nze uvugane n'ababyeyi bura n'umutoza ushaka kuzamura impano z'abana noneho agashaka no kugira ngo umwana azamukane discipline haba ari ku babyeyi haba ari ku ishuri akomeza ishuri kandi avugane n'ababyeyi haramfasha arambwira ati se ariko ikipe nzakujyanamo shampiyona igezemo hagati nzakujyana mu yo mu ntara ndamwa ati nta kibazo uza bivugane na mama uvugane n'ishuri grace aramfata anjyana i Musanze 2005 nkina muri Gakenke nibwo natangiye football nkina kuri gatandatu hagati mu kibuga njyamo natangiye football gutyo 2005 ubwo hari harimo hagati retour noneho anshyikiriza umutoza witwa Haruna n'ubwo aracyatoza aracyahari Haruna aramfata nawe noneho umwaka wakurikiyeho anjyana muri Musanze ugushaka kwibaza ati nabifatanya gute no kwiga rero kwiga kuri fawe nagendaga ku wa gatanu naturukaga ntangije amasomo umva ko bavuganye na mama bavugana n'ikigo noneho nkajya mbona uruhushya tumaje amasomo yarangiraga saa sita tumaje kwiga saa sita noneho nanjye nkahita mfata igikapu nkagenda noneho nkagenda icyo gihe shampiyona yabaga ku wa gatandatu nkakina ku wa gatandatu noneho cyangwa yabaga ku cyumweru nkakina ku wa gatanu nkakora imyitozo ya nyuma ku cyumweru nkakina ubundi nkahita ngaruka ku ishuri gutyo noneho 2006 2007 ndakomeza nanone nkina i Musanze nyuma nibwo naje kugaruka za 2007 hagati ngaruka njya muri Bugesera nakiniye Bugesera ari nibyo ntibuka nakiniye Bugesera nkinira Remera noneho nsore Remera FC yari ifite ikipe ndaho umurenge w'i Remera nyuma nza kongera gukinira nakiniye na Ruhango nayo narayikiniye naho nasoreje umupira w'amaguru nuri za 2010 ese rekenze kwa gatandatu ya hari i Rubavu ndavuga ati godiyo ndazitanze ndarikiye aho ngaho ntambihagarika icyo gihe iyo siri kwise gukina hari icyo wenda tureke ibintu bya discipline no kuba wenda byaravutumye wenda ugira icyo uhugiyeho kugira ngo wirinde n'abasore niki wenda wakuye mu gukina ku buryo n'umwana we ngo ushobora kuvuga ati nanjye reka nshake wenda icyo Regine yakuye mu gutera umupira gukina ni byiza icya mbere cyo biraruhura bituma wirinda kurangara kandi iyo ukina ugomba kwiprogramu ukavuga ati mfite match ku cyumweru ku wa mbere nditwara gutya ku wa kabiri gutya ku wa gatatu gutya ku wa kane gutya kuzageza noneho nkanjye noneho witozaga ku giti cyanjye nkagenda ngiye gukina match ntabwo byari ibintu byoroheje nkabanzamo nta hantu nigeze njya benshi najyagayo nkabanzamo noneho muri uko gukina mama niwe wambwiraga ati ariko gukina byose nujya munsi y'amanota yangaya n'ayangaya ntago dushobora kuzongera gusubirayo
nuko nyine nange nkarwana nshaka gutsinda nkarwana wazifawe ni kigo gikomeye gikomeye noneho twarangiza wamaje kwiga wakoze etide yawe byose mbega byarafashaga rero cyo warumbajije ngo se sport ari ikintu yamfashijemo ngaho cyangwa se hari uburyo yanshyiraga ku murongo niba tuvuge urugero mvuye mu ishuri twatangiye class saa mbiri tugiye tugeza saa kumi icyo gihe saa kumi niba nari ndi mu ishuri nyuma ya saa kumi kugera saa kumi n'imwe n'igice nkaba ndi muri sport saa kumi n'imwe n'igice nkajya muri etide kugeza tugiye kurya saa moya cyangwa se saa moya n'igice umva ko nta mwanya wo guta ubufite cyangwa umwanya wo kujya guhuga n'ibyo ngibyo kuvuga ngo ni abasore ngo ni ibisindisha ngo ni ibintu bitandukanye ntabwo uwo mwanya wabonaga sport rero ni nziza ituma umuntu agira gahunda ino minsi abana b'abakobwa usanga barira ngo siporo football nta bakina cyangwa imikino bakina itandukanye nta mafaranga arimo mwebwe icyo gihe agafaranga kari gahari nta mafaranga arariho nicyo kintu kishe wenda navuga kishe n'abakinnyi b'uyu munsi cyangwa b'iki gihe arajya gukina ashaka amafaranga nkaho yagiye gukina yumva ko ikintu agikunda twe twabikoraga kuko tubikunze kuko nkubu nkubwiye nk'amafaranga wenda navuga ngo nakuraga muri zo za Musanze ntayo bagutangaga prime gusa kireka wenda aho nga twatutazi ntacyo wabonaga wabonaga itike nk'umuntu utahakure gusa ubundi wenda akakurengerezaho nk'aya mata cyangwa se rekiperasiyo y'icyumweru cyose uzakoresha ariko ubu ngubu umwana avuga ati twebwe tumaze ukwezi tudahembwa ukabona yarize bigeze intambara utwe twakoze cyangwa se twize twakinnye ari ishema gusa kuko tubikunze ntabwo ari uko twashakagamo amafaranga ariko nibyo wenda icyo gihe ntabwo mwakiniraga wenda urukundo rwabyo rw'umukino ariko ibuka ko icyo gihe inkweto uko yaguraga sigi iri kugura ubu ngubu sada birumvikana ntabwo uko inkweto iri kugura uyu munsi ntabwo ari nk'icyo gihe ariko burya ntaho ushobora kuvuga ngo urashaka umwana ashaka kugira ahembwa ibihumbi 80 yambara inkweto ibihumbi 50 cyangwa se ahembwa ibyo 50 ni urugero ndavuga wenda ikino gihe sinago nzobe barimo guhembwa ariko ndumva atari menshi cyane arashaka kugaragara neza hanze n'imbere mu kibuga kandi nibyo koko ariko ugasanga nta management irimo niyo mpamvu rero ufashe ikize nkamwe mu mwakinnyi mukora na siporo kubafasha gute kubaganiriza kubagira inama abo bana uyu munsi cyo wamubwira cyo abenshi bariga ndavuga mu makobwa kuko nibo nzi cyane ariga kuko ashaka kugira gute abo niyo minervari uyu munsi aze wenda tuvugire mero ko mariga yo baramufasha kubona minervari ni abenshi iyo ukigiye nicyo uramubwira ati weho profita iyo kazi ufite ya minervari bariyo ubasha gukoresha hanyuma urabwira uti niba uhembwa amafaranga menya uko uyakoresha ejo n'ejo bundi ushobora kuba umupira ushobora kuba yaguhinduye opportunite reka noneho tuve muri umupira urawuretse 2010 ugiye mu gusifura nkubito arakubwira ati mukobwa nguhino rwose ndabona ufite pesi wabibaje gusifura noneho watangiye uvuga ngo ngiye ndabitangiye ryari byagenze gute kugira ngo utangire none uvuge uti none ngiye kuba umusifuzi kuba umusifuzi natangiye 2011 kuko urumva nari nkifite imbaraga za gisore cyangwa se za toya icyo gihe ntabwo ari kimwe nzo uko imyaka igenda yiyongerera ariko imbaraga zigenda cyane cyane nkatwe abakobwa uko tugenda uko umuntu agenda yegera hejuru niko imbaraga zigenda zigabanuka icyo gihe rero natangiye ndabyibuka ko natangiye nkajya nkora na test n'abahungu ba deuxième division nguruka pe nkaza akaba aribo twikoranira kuko icyo gihe nasanzemo ba Sandrine ba Salma hari n'abandi bavuyemo ba Janine ba Monique bari barimo icyo gihe ariko njye naje mpita njyamo hagati nyine nasifuraga hagati ntangiye ubundi natangiriye hagati ntabwo natangiriye ku ruhande nk'aho ndi uyu munsi mu gutangira gusifura ubundi iyo gitangira gusifura utangira ntakubeshye nta muntu utagira ubwoba gitangira ugira ubwoba ugatekereza uburyo ugiye gufata icyemezo ugahagarika abantu 22 mu kibuga ukaza kubafatana icyemezo cyane rwose kimwe ugahuhamo umwuka ukanga kuza neza ariko icyo gihe maca mbere narayikoze mu cyiciro cy'abagore niho natangira insifura n'umuntu atangiye niho akenshi natangirira ariko icyo gihe hagati aho nkubito yarambwira ngo ujye uza hano mba mfite utwana dufite imikino abana batoya ujye uza ubakorere kugira usifure kugira bimenyetse kuko nigaga muri kiye nkaza kuza ku kibuga cya Ferugafa niho yari afite abana abatoza noneho ntangira nimenyereza gutyo kugera aho bije njya mu cyiciro cya kabiri none ubu ngubu ndi mu cyiciro cya mbere cy'abagabo icyiciro cya kimaze n'iki
kuzamuka kuko nabonye ntabwo abantu bakunze kuvayo byoroshye harabonzi bamaze igihe na urabizi ko arabo wasanze bari ni gitsina gato bamaze imigihe ni bisabye iki ni cyangwa se ubu ni irihe banga bakoresha Igihe cyiciro cya mbere twebwe abakobwa twese mpuzamahanga tukigezemo ino mwaka sezino 2018 2019 2019 2020 iyi ngiyi turimo nibwo tuzamutse kugira ngo ujye uva mu cyiciro cya undi mu cyiciro cya mbere nakoze mu 2011 kugera 2014 2014 2015 2016 kugera mu 2019 niho nakoze mu cyiciro cya kabiri Aye naho 2016 nabaye umusifuzi mpuzamahanga. Wabaye mpuzamahanga uri mu cyakabiri. Yego. Inkora ku ruhande. Birashoboka ko waba mpuzamahanga utarajya muri divizio ya mbere mu buryo buri lokale ukaba mpuzamahanga nyine utaraza mu cyambere. Iwacu birashoboka kuko mu cyambere twe ubwo uri mu cyambere cy'abakobwa. Kuko usifura mu cyambere cy'abakobwa, abakobwa basifura abakobwa, undi n'abahungu bagasifura abahungu. Ariko impamvu twebwe badushyize mu cyambere ni ukubera competition wenda iri mu cyiciro cya kabiri ntago iri kuri revo navuga yacu. Revo yacu urebye competition z'abakobwa bacu ziri hasi urya ntacyo byadufashaga kugira ngo tubashe gukora marche mpuzamahanga. Yego. Hanyuma kujya ku rwego mpuzamahanga. Umusi utubwiye ko umukino wawe gusifura umukino wa mbere byari induru njyewe nigeze gusifura najyaga nsifura volleyball ku ishuri na football ariko ifirimbi naje kuyireka kubera iki rero nararyamaga namaraga nk'icyumweru amafirimbi yuzuye umutwe wavuye hagati gute ujya ku ruhande gute ubundi kuva hagati nkajya ku ruhande iyo urimo ibintu byose rero iyo birimo ubutargeting Niba ugiye mu kintu uvuga ati wenda ngiye gukina football ndashaka kuzakina ikipe y'igihugu amavubi ndana ngombwa nkanasohoka rero niba uri umusifuzi uvuga ati ngomba kuzaba mpuzamahanga icyo gihe nararebye nyine mbona umwanya uri hafi cyangwa se ukeneye cyangwa ngisha n'abandi inama cyangwa ati umwanya uri hafi ko mbona ari ku ruhande wagiye niyo mpamvu nahise mu cyiciro cya kabiri ho nkijyamo ntabwo nigeze njya hagati mu cyiciro cya kabiri nakoraga ku ruhande mimenyereza ku ruhande ngeze aho ngaho ndahamenyera harandyohera kugeza aho numva mbega igitambaro kiraryoha ntago wabyumva igitambaro kiraryoha yego kwa kundi kimani kuvuga uti ntago mbyemera rwose cyane pe kitambaro ntago zwiza kuganira ntago narinzi ko buriya mu basivuze ku ruhande nabo habamo kategori ngo habamo wa mbere n'uwa kabiri nibyo bima bimeze bite yego ku ruhande habaho assista wa mbere na assista wa kabiri assista wa mbere aba yegereye bande touche yaho basimbura aba bari noneho assista wa kabiri akaba ari ku rundi ruhande rwo hirya ntacyo hari bwose ibyo bakora nimwe gusa ubundi wenda hejuru ukuntu bapima umuntu aba akurusha nivo cyangwa yarinjiye akenshi imbere cyangwa se akurusha ari umusini yakuriweho ajya hambere noneho undi akajya ha kabiri niyo mpamvu nawe buri gihe nkubona nyine kuri nimero ya mbere oya ndavanga biterwa na trio twakoranye Nuko okay akenshi nko tuba twakoranye wenda n'abakobwa niyo nakoranye na Sandine cyangwa se nakoranye na Alice biterwa nyine hari ahandi umuntu ajya hanyuma urasifuye haraho nzi watangiye gusifura amace z'abagabo kuriya kuntu bagufata bakavuga ati uyu munsi Regine wenda samara bari hagati Regine ku ruhande rumwe urundi ruhande wenda dushyireho Sandrine birabyemeza bifasha bakavuga bati mwicaye muri sare harimo n'abagabo basifuzi harimo ba Saidi baguruka nk'ingeragere nawe uhari ukumva baravuze ati uyu munsi ni urusifuri na match uba wumva nyine uri tayari ntabwo uhita uvuga ati ibi bintu bishobora kuza kongora ugatangira ukagira panic ukambwire Sada ubundi ntago match zose nizimwe wajya muri zino to dusifura za interscolaire za Kagame Cup match yose ni match mu gihe wafashe ifirimbi cyangwa ugafata igitambaro match yose aba ari match ku buryo singuce mu ijambo ku buryo match tuvuge ya Rayo na Police na match ya Gasogi no match ya Gicumbi na Heroes biba bingana match zose ni zimwe ubwo ikibazo kibamo hariya no umufana cyangwa ko match ya Rayo na Apeli babaza amategeko bari match yijyana mbega babaza amategeko babazi ko ikintu kiba kirimo ni ya competition birimo cyangwa se cya gitugu kiba kirimo none bagatuma bashyiramo umusifuzi ubasha kubakaruma ukabakaruma rwose akabashyiramo naho undi match ni zimwe nta kibazo pe match zose ni zimwe ikibazo ahubwo kibaho ni ibibuga
iyo gatwa tubiriho hariho security niba security dahari tuvuge niba ugiye gukorera nk'igicumba bona ko iyo match irangiye bahita bajyamo bayahaga mu kibuga hari hagati uriya mufana niwe ushobora kugira ari inyuma yawe ariko rwende basige badushyira abapolisi babasha gucunga security ariko uriya mufana uburi hariya nuwe nshobora kuvuga ngo yanteri buye yanye nizo mpungenge umuntu abafite nabundi mu kibuga nta match zose nezimwe match nezimwe pe itege rwadije nimwe aba abakinyi ni 10 ku 10 cyangwa se ne ba 11 kuri 11 match zose rwose nta kibazo nezimwe ariko hara akenshi njya numva ngo yabasifuze muri kwiga kuri match bamaze ngo bati wenda apeli ndi gegura na kiyovu ngo mukicara iri atiriyo ngo mukicara na komiseri ngo bavuga ngo uyu mukinyi mu mwitondere hari ukuntu abashaka gukora amakosa nyine ajijisha ugasanga yakugusha nko mwikosa bibaho eh bibaho kankubwira impamvu yakugusha mwizo hari abakinyi nabo bataka bafite tactique ayo mayeri yawe rero nkubona maje kumenya ko nzasifura match wenda ya heroes bugesera na heroes ni ikipe zitoreza ku kibuga kimwe ziraziranye ngomba kuzamenya nge nk'umusifuzi wo ku ruhande abataka baho bameze gute abadefense rawo bameze gute bararareza cyangwa se bafite umwataka se iyo kipe yo ifite umwataka ufite amayeri winjirira hirya cyangwa se winjirira imbere gute noneho ukamenya wa mundi ameze gute akenshi reba match zabo zabanje ama match abahari kuri YouTube hose twe twagize n'amahirwe ushaka kujya kuri YouTube ukabona match ikipe eh ko yabitsinza noneho wabona kaderanja kuvuga nk'urugero impamvu nkuhere kuri Heroes cyangwa bafite umwana w'umwataka uderanja ya Heroes yagiri sinjya menye izina rye yambara karindwi ariko ari kuri umwana araderanja pe araderanja ugomba kumenya nyine ukavuga ati amagene cyangwa se ukamenya nkakura wenda hari nk'igitego bigeze gusifuka amenya ati isa agira wo muri ape agira niba ari hakiri ntago mbiza sinzahari ariko ukavuga ati agira mayeri agira gute cyangwa se ukavuga ati ku ruhande muri ya S Kigali harimo Christian ku ruhande agira amamonte ukazamenya ko muzajya mujyana ya uzajya mu manager ukamenya uko ikipe umuvuduko wayo imeze ariko ya nahandi gira rwose kwabona ntacyo bitwaye ejo bundi nayo uze nkurikira nkubito uhuze uvuga uti yaragufashije ni nabyo avuga ati abasifuzi hari gihe nabo nyine bakora ibintu nyine bishaka ugasanga umusifuzi ari kwita kuri undi giye gutera kona abantu nyamara bari guturana hasi muri surface barumana basunikana baryana inzara ugasanga iryo kosa wenda umusifuzi wo ku ruhande ari kubibona n'uwo hagati we ari kwirebera kuri ahandi barigiye guturuka ngo ugasanga wenda nk'umusifuzi wo hagati no ku ruhande ntabwo bumvikanye akenshi tuye tubibona ugasanga wenda abasifuzi wo ku ruhande barandi ubusanga mutegetse cyane kuko iyo umanitse ubumanitse iriya communication ubundi ipfa gute kuma mwaje mwapanze gahunda ko muri bukora ubundi sadaka nkubwire dufite ikibazo cy'wenda cya communication iriya communication zira tugira za ama micro n'ibiki byose ni ikibazo ariko nibita nahari hari uburyo mutwe gabasifuzi batwavuganye imbere hari namatugo bamba kugirana mbere tukaganira ariko nibuvuze ngo ngiye ngo nitaye kuri wa wundi niba nita kuri dernier defenseur cyangwa se umudefenseur wa nyuma nuwo ngo ariko ntago bizambuza kugira niba mfite angle nziza ko nguri imbere yanjye nako ariko se ngo nzabura kumugira ntago bica kumuhagarika ntago bishoboka ngiye nzaza muri gitambaro cyane najute niba ari ikosa rikozwe n'umudefenseur cyangwa se niba ari rikozwe n'umwataka niba ari rikozwe n'umudefenseur nkamenya yuko aho ndi bujya niba ari umwataka nzagira gutya n'umudefenseur nzamenya ko ndi bugerekane hano kuri iyo communication abasifuzi bashaka kwica umukino babishaka nkamubwire ubundi iyo wagiye gusifura ukazanamo amarangamutima umukino wawe urapfa hariya nta marangamutima ku buryo naho haba harimo ndetse naho haba hariho mama wawe kuri ufite igitambaro hariya urakimanika da turabikoze ndaguha nk'urugero nigeze gukora match yako yaramamikare ubundi iyo ukina hagati hari abantu uvuga ati wenda njyewe mba numva naba nka migi mba numva nk'aba nka haruna haruna ni umukinnyi pe twese turamuzi ni umukinnyi mwiza ariko ku munsi mu minsi ya mbere iyo ngiyo ya mikari nyine kuri turumwe bitangiye yigeze kuza wenda azi ko agiye kwataka muri uko kwataka kwiwe azi ko wenda ko hari amarangamutima uri buzanemo wenda agiye gutsinda ni umukinnyi pe handi ubuvugira ati
nge ndagukunda nkunda gukina kubibwira umuntu nanga ari ibintu nta bintu byahatari birimo kubwira mege ngo kina neza kuko dukina kuri post imwe nge ndashaka kuzakina nawe kuko bara mege niwe n'umuntu wanje cyane cyangwa se akina nk'ababyeyi rwose ariko iyo wageze hariya byandi bya mege ndibuka ko twize no gukora match nyikora hagati bakina ibintu by'imirenge bya Mayors Cup nigerangije arasema no ndanyije muharu rasohoka arangije ambwe ngo rishinge siko byose bishoboka koko ine yumva na harum byari mu giturere ngirango nyuma niyo nzima atatse babaramurambitse babaramurambitse ndanyije ndahana ndanyije anzima nyine wewe ndahari muvoma yakoze atari ngombwa kwenyekana none ndanyije ntawe mitamuhanisha nyine ndambwa ati bigenze gutya na gutya umusifuzi arimo hagataramo wagira nuko nyuma nyije ambwira ngo reje ngo ntago nenze ko wangora ibintu nka biriye ndambwa ati ryo twageze mu kibuga twageze mu kibuga aho ngaro nyuma mvuna kubwiraga hariya wirinda amaranga mutima yuzanye umuntu ngo ni murumuna cyane imwe n'icyamuraturanye cyangwa uramufana birapfa ugomba kwirinda amaranga mutima arbitrage nta maranga mutima bwo ryo nk'ubu nkashiri wawe wenda sinzi ko umufite nk'ubu ntabwo muzi wenda uraza kumutubwira niba hari baramu teruye bamutayanze wavuga ngo uyu muntu ngo turatera kufura cyangwa bamuharuje ntabwo ako kantu gushobora kuza kuvuga uti ushaka kunyicura umugabo niba avioye itegeko cyangwa se niba yisha itegeko nge nzamuhana biturikiye nuko itegeko divuga ko fote ikorwa gutya noneho bakarihana gutya rikakosorwa gutya ibyo ngibyo niyo mpamvu nakubwiye nti nuba severe cyane bizapfa bitabipfa rwose rero muri arbitrage nta marangamutima uhari uburi ku kazi ufunga isura ubundi ukajya ku kazi yego ariko akenshi bavuga ko ngabasifuzi b'abagore ngo mugira n'igitsure cyane ngo n'ubundi ngo mumeze nk'abagabo ngo nta bintu by'imikino biba biri muri guteta uzi impamvu ntabwo wamucapa kuko impamvu tuzana igisura hariya ni ukwanga kwenda ko umuntu yagusuzugura ntabwo atapure yaje n'ubundi ni umukobwa uriya ntacyo ari butugire ariko iyo uzanye igisure akakubwira bwa mbere nawe ukamubwira ahita abona ko wa muntu nta mikino afite oya nta ndakwiyamya ngaho iyo byageze mu kibuga nta ndakwiyamya uvuga uvuga ati no ibi ntabwo ari byo ibi ni byo reba nkubwiye ati isokisi cyangwa niba wambaye kora idahuye n'umwenda wawe bikore nyine nutabikora ndaguhana n'undi nawe nayibonaho ariko mu Rwanda njya nkunda kubona abakinnyi mubakuzamo amakora kuko kandi numva ngo mbere yuko maci bangu mukora icyo bita niba ari checking niba ari iki kuki nyine bitamo bibona bigeze mu kibuga iyo checking ma mwakoze hari igihe wenda mushobora kuvuga ati ntabwo turi bugikore turaza kubireba tugeze mu kibuga ubundi sada nuko competition yacu cyangwa turumwacu itari yaba igera ngo hejuru wenda ibe irenge turacyari amateri cyangwa se biracyari byo mu Rwanda ni semi professionnel ukuntu ubundi ugomba kuzajya gukina n'ikipe runaka uzi umwenda iri bwambare niba ugiye gusura ukazamenya imyenda ujyana gusura niba ugiye kugira nicyo kibazo rero niyo mpamvu uzasanga babakinnyi bacu cyangwa se batandukanye usanga yazanye kora ashaka kuko ntabwo azi umwenda uwo munsi bari bwambare ndaguha urugero wenda mbabare ko ngiye gukoresha ama ekipe tuvuga isi Kigali ifite mayo nyinshi ariko umuweho njye nizaniye kora y'ubururu cyangwa se dusanze bambaye ya myenda yabo y'umuhondo nizaniye y'umuhondo nsanze bambaye yandi y'ubururu icyo kibazo rero tugenda duhura nacyo mu gihe bataramenya umwenda wo kwakira bamenye n'umwenda wo gusura bizatugora nabo bizanabagura karakubwira senta kina ntakora mbabarira ngatuhoya wavuye itegeko ntabwo ibi ngibi biri bukunde rira checking ikorwa mbere ikorwa na katreme ariko biba byiza namwe abasisitiyo mumufashije ariko iyo wagiye muri manche zo hanze rira checking ikorwa na komiseri w'umukino n'abakapiteni none igakorwa na ikongera igakorwa n'umusifuzi wa kane muba mwajyanye iyo nko mace mpuzamahanga niho tugiye kugera ubonye umukinnyi yambaye imyenda iviyo itegeko cyangwa se idahuye n'ibyo bagombye kuba bambaye wowe nta kibazo urituriza mace gakomeza kankubwire sada icyiza cyabo bariye ntago izo ka tujya duhura nazo kuko azije azi ko baramaje kofisheringa bazambara tuvuge n'urugero niba ari nka Kenya bazamenya ko bambara isokisi ry'umweru ikabutura y'umweru agapira k'umweru karimo idarapo ryawo nyine ubwo umwana yiteguye ko iyo ngiyo bazambara azaza azanye yakora y'umweru deja biro official ntabwo tujya duhura n'ibyo bintu byakora cyane hanyuma uba international niho tugiye ubwo mu buryo buri lokali tubuganiriyeho ubaye umusifuzi mpuzamahanga umusifuzi mpuzamahanga ubuzima bwahindutse
eh ubuzima bwahindutse na wa musore watangiraga gushaka kuzana ibyo byo kugufatisha ashaka kukubwira ngo wenda duhurire piripiri atatangira kuvuga ati sha Regine se nava kuri match Ethiopia na Kenya karibuza ne madorari 1000 ndaza kumukangisha cyabiri arananyica ubaye umusifuzi mpuzamahanga byagenze bite kugira ngo ukore izo test uzitsinde byagusabye kwihangana kungana iki donc ni ryari wakiriye ko bakubwiye ngo ubonye wenda badge ku musifuzi mpuzamahanga imvune zo zirahari imu gihe ushaka kugera ku kintu urastruggleinga cyane icyo bisaba no gukora gukora cyane pe urakora kuko urumva ko nabaye n'umusifuzi mpuzamahanga nkora mu cyaro nkora mu ntara y'uburengerazuba mu karere ka Rutsiro niho ubundi nakoraga akazi agasigasanzwe noneho bigaharabi gusaba kugira ngo ukore uzamuke imisozi ugire gute ushaka amasegonda abasabwa ngize amahirwe nko kubivuze wenda cyangwa se cyagiye cyanjye wa munsi wanjye urageze mbaye umusifuzi mpuzamahanga icyo gihe cyo kuko ubugeze kucyo papasi wari ufite ushima Imana cyo nicyo kintu cyambere gi nago byabura noneho ikintu cyambere nako ikintu cyambere ndamvuga abana baye mpuzamahanga hari mu kwa 11 ndumva ari bwo babitangaje mu 11 ku muri 2015 dutangira gukora budget 2016 nyine ubwo itiza uyu mwaka babitangaza mu kwa 11 cyangwa mu kwa 12 oya utukora umwaka ukurikiye ubwo umwaka bwari mu kwa 11 ndwa bitangaza noneho ibikoresho bakabyohereza mu ndi mwaka 2016 ubwo rero mba umusifuzi mpuzamahanga ntangiye gukora nyine nk'abasifuzi mpuzamahanga ku ruhande n'amafaranga araza nta kibazo nubwo baciye mbere uri musi warivuze ngo nubwo oya ntabwo bari menshi hara nta undi arbitrage nubwo nta araza ariko aza ari make ariko nayo abahagije no gushima barayo ngayo match ya mbere usifuye umusifuzi mpuzamahanga ni iyihe nasifuye match ya Ethiopia na Kenya yabereye muri Ethiopia match yari na match ikomeye yari under 17 noneho yari match hare bitegura qualification ya yego noneho match Ethiopia Kenya yatsinze ibitego bibiri Kenya muri Ethiopia ntabwo ari gutyo yarangiye yabarakinye barakina mu minota y'inyongera ibyo bitego bibiri nibwo baje kubyishyura batahari bibiri naritwe twa ICF ariko yari match isaba ifite umuriro ariko nta kidakanganye kuko iyo ugeze hirya usanga bose ni kimwe muri match za qualifiers ugasifura hari nari turi bari mwebwe oya ndeturu bayiha abandi nuko urumva ntabwo byagaragara neza ndeturu bayiha abandi wenda ushobora kuyiha abarundi cyangwa ukayiha abagande ndumva icyo gihe yarakozwe n'abagande ndeturu iyo match kuyisifura bwa mbere kwanza wuri ndege uvuga ngo wenda ndege si ubwa mbere uruzuriye ntabwo uri umuntu ntabwo uri umuntu wazi ku buryo bwa rubwa mbere uriyuriye none uyu uri uvuga ngo igikapu cyanjye kirimo imyenda ya CAF ngiye gusifura match mpuzamahanga ngiye Regine ndagiye niyambariye kaga koti ka dukoti twanyu twiza tw'icyatsi tuba twanditseho FIFA n'iki uravuga uti genda giye CAF ndagiye wumvaga icyo givuga uti wenda none ubu ngubu ngiye wenda giye birarangiye urwego narashaka ndugezeho match nuvuga ngo spirit cyangwa se mood wari ufite icyo gihe rimeze gute wumvaga donc nko gutekereza kwawe wumvaga bihagaze gutyo gihe uvuga ngo ngiye mu kazi kujya mu kazi wenda urutangiye uvuga ngo ndekurije indege ni iki nako wenda ari bwa mbere kuko nubundi nakiniye za peri nujije indege nta kibazo cyangwa nkina peri nyine mbere ariko ibyo kuri indege nta numwe bitekereza ngo gutekereza ko ugiye kuvoyaja kwa ugiye kongera kubona n'abandi ukagera kure ni byiza kumva ngo uje ubonye match mpuzamahanga tutangira kwitegura cyo giye muri tegura mugakorana imyitozo hamwe cyo giye ndumva narayikoranye na Salma Aline ne nanje na Francine ariko nago wagiye sifura baratubwiye ati yaritarinze n'umusirikati ngo ubu nibyo n'ubundi icyo gihe yari we ariko ubu ngubu ibyo focus inzeho byari byiza pe
kandi match yagenze neza baro baratuganyiriza baratubwira ati match zose ni kimwe gupfa gusa upfa kubahiriza cyangwa gukorwa ibiri muri rwadije akabari byo kuri kintu turaganira sari maratuganiriza mbere ya match Francine aratuganiriza nge na Aline match igenda neza urebye muri Afrika uburyo wenda abakobwa b'u Rwanda bari kuzamuka mu byanye n'umugusifura urabona ko biri kwihuta cyane mubona mwe biterwa n'iki uravuga kwihuta kw'iki development nyine uburyo muri kuzamuka usanga wenda iyo basifuzi b'abanyarwanda babakobwa nyine urukona bari guhabwa ama match nyina kenshi cyane ugasanga muri qualifiers barimo cyane cyane muri staff ugasanga nibo kenshi bahabwa izo match biri umuntu biterwa n'iki sada twitaweho iki giye twitaweho pe ntakubeshye twitaweho dufite mu dufite ya muntu dufite yo nkubito dufite ya bega pe baratwitayeho buryo bushoboka bwose kandi natwe bakatubwira ati mwebwe mukore gusa mukore nuzajya kubavuganira azagira hahera ye mwebwe mukore nuzajya kubavuganira ajagira hahera pe niyo mpamvu ibyo byose turakora Corne aradufasha Serge aradufasha Jonine aradufasha dufite abantu benshi badufasha mu buryo bwa technique cyangwa se bwa physique bwose none tugiye kugera no mu mukino none nkuru naka bwite tuhuze n'ubuzima bw'umuntu abakobwa buramugira baba sportif mugira imbogamizi nyinshi cyane tuvuge baguhaye match bagupanze kuri match wenda ya Nigeria na South Africa sa mukipe dufite akakaye muri Afrika mu bagore ya match babo kubise tariki kafimanu ya matariki usanze neza ya matariki zahurirana no kwezi kwa abagore Regi uzavuga uti jewe anga ntago nzaba ndi tayari ntago nzajyo cyangwa uzavuga uti ndi yeranje ariko match ni sifuri hariya uri yeranje kugira match cyose birabihe ni bihe biba bitoroshye shaka bise bihe biba bitoroshye iriya minsi iyo yakubitanya ariko nyine uri managing aho kavuga ati nzakoresha uburyo ubu ngubu no ushaka gufata imiti cyangwa se ushobora kugira ibindi binini witwaza ariko ni imbogamizi pe natubona ko match urayikora urayikora pe kuko ubugomba kuyikora ibyo byagenda kose ikintu gishobora gutuma utakora match nuko wavunika gusa nubashe kwiruka aho wundi ibirabe nabira ntago byakubuza rwose kujya gukora match ushaka ubundi buryo abantu bicere bazi ko Regine nta kintu cyamubuza gusifura match South Africa na Nigeria usibye imvune sibye imvune yonyine nubwo ku itariki wayigize ehe ntago ubukwebwo ni ikindi kindi aya bukwebwo ni ikindi kindi oya tuvugisha ukuri wenda utaza abantu bako ni ikindi kindi bagupanze match South Africa na Nigeria bakavuga ati wendi zabera mu Misiri umugushira bakavuga ati nanjye ubukwe bwacu butabaye kuri itariki simbyemera wayikora iki umva icyo ni ikiza icyo ni ikizamini ariko icyo ni ikizamini sada nawe utara umva nahitamo kene kuba ku rugo kandi nabyo babikenewe ni nakora ubukwe macho nayireka ukandikira kafata igese nzabamara kubera ko mfite ubukwe kuri uwo munsi cyane rwose eh kintu kiba kitazagaruka sha macho se ko ziba zizahoraho akubukwe se kubanga ubu ngubu umushira aguteze match yagutsinda aguteze agutegeye kuri match yagutsinda yatsinda rwose eh ajye buru gusifura mamura n'abantu benshi abayobozi b'amakipe abakinnyi mu bice bitandukanye hari n'abafana b'amakipe biyubashye n'iki ntabwo wenda approach nyine uburyo baba bakwegera bavuga bati Regine wacu n'iki byose ntago muhura nabyo ntago wabibura guhura nabyo cyane rwose mpanga cyangwa ari abaki uhura nabyo ariko weho ngewe nitwara nte nicyo kintu bagira niba uri umuntu witwara nkabiri hanze azagufata nyine nkabiri hanze cyangwa aboneyeho aguheraho kwinjirira ariko iyo ashaka abona kuri serieze nta kintu yagutwara sada ni igitambaro cyangwa rani sada jya tubyihorere ibyo tubyihora umukunzi arahari aya ibindi byose byihore ibindi byo byacyo gusa arahari ni umunyarwanda oya ntabwo ari umusiporutifu nta nubwo azaho ikibuga kiba yego iyo bagiye gusifura se hari ubutumwa wenda kugendera akavuga ati yawe kuko ni umuntu wa mbere ukwankuraje bayi bon chance match agenze gute abo bantu baba bakenewe abakeneye ahubwo atanahari sinzi uko kamuha raporo kubwa ati kuraje yego
Hanyuma muri no minsi muri gusifura wenda abo ndi kubona muri gusohoka cyane wowe Sandrine na Sarima. Sarima navuga ko ari wenda ari nk'amukuru wanyu ko ni wabanje kugera kuri Sene Internationale. Sarima wenda ari kubafasha gute nyine muri no minsi kugira ngo batinyure. Sarima aradufasha cyane pe. Aradufasha hari mu buryo muri materiel azana hari icyo tuvuga materiel ni amasomo cyangwa se hari amasomo hari ibibazo cyangwa se twebwe ubundi amategeko yacu icara hinduka aradufasha ara kuko abagiye akabizana byinshi kuri flash cyangwa kuri machine cyangwa kuri external araza akaduhereza aha bega akadusangiza izo materiel aba yakoye aradufasha pe ngo buriya ngo harije ngo bababwira ngo iyi sezo muzite nka kafika kugira ngo iyi sezo muzitonde umupiruza buri kugendera kuri ritimu meze gutya bira bintu bituruka kuki kuva ngo wenda ngo ishampiyona ngo niba mugiye gusifura izi match ngo irihuta ngiyigenda buhoro bituruka kuki bira bintu bituruka yuko bitewe naho intuze niba tuvuga kimwe cyakano kigeze cyangwa kimwe cyakabiri cyangwa se aho ngaho uko competition igenda izamuka niko igenda ikomera niyo mpamvu bavuga ati rero trona bimeze gutyo harimo amadanje menshi murinda abakinnyi cyangwa se mu protege abakinnyi gutyo gutyo n'abamva bagenda bakubwira ati irimo kugenda izamuka mwitware gutya na gutya kuburyo wenda match mushobora kuvuga mu titite bigutashya kuri ritimu abasivuze mugashya kuri ritimu cyane rwose niho handi wambwiraga ati kuki APR na Rio match abantu bo stade bayuze byaba yahuye na gicumbikanya gute iyo ritime rero niyo bashatse kuvuga ngo match mushobora kuyikora mahose cyane rwose umusifuza akakuba abakinnyi bakakona bavuga ati ha ni wa musifuzi waje umunsi ntacyo ndi buvuge niba ari wa wundi wiryamishaga hari abakinnyi benshi tugira bagira amahere akakubwira ati ha wowe ukabunana muzi muri vestio akamubwira ati bya bindi ujye ukora ntubikora ukanamubwira pe cyangwa ugasanga nk'umukinnyi arakina ariko yagakina agakina aho ni so gisiri rimanuka rimanuka atari ukuri imanuka kuko ryimanuye ahubwo ari amafi arashaka guteza ubu tumubwira mbere muri vestiaire ati ibintu bikore kandi uyu mubwira arabyubahiriza match yawe ikagenda neza yego hanyuma mu gihe umaze usifura ubwo ni imyaka nk'icyenda gutyo kuva uvuze ati ngiye gufata umwanzuro icyenda irashize wenda nk'ikintu wigiyemo kigufasha mu buzima nyine no n'ubu ugenderaho kuko ngo uri umuprofesionali ntago ndibaze kutagiye gukora za gicumbi ikintu wigiyemo yuko yabaye impaye ngo nyikore na za gicumbi nazikora ahubwo ibintu tugenda eh umfasha uragakora ndakora ariko wenda nagize amahirwe ubu ndi gukorera inaha i Kigali yego naraje kuko umuntu umwuga wacu wa arbitrage uracyari amateri ntago wagutunga ntago ari professionnel aho turi ubu ngubu twebwe mu cyiciro cy'abagore ushobora kubona match imwe umwaka umwe cyangwa se mu mwaka ibiri ukabonamo match mwumva ko ayo mafaranga ntacyo yakumarira bisaba kugira ngo noneho ukore akandi kazi cyangwa se izindi business cyangwa se ukore ibindi bintu ukora ku ruhande yego isomo nakuyemo muri iyi myaka ndeka mvuge wenda muri njya gusifura byo gusifura ikintu nakuyemo cyangwa navuga ngo nakuyemo kumenya kubana n'abandi ko arbitrage ni ukuyikunda nta mafaranga arimo kubwiye ko harimo amafaranga naba nkubeshya amafaranga uyabona kuko yasohotse ariko hano mu Rwanda ntayo arimo icyo ni ukubana ni ukugira inshuti ukamenya n'abantu bakomeye hari ahantu nshobora gukomanga ya hari ahantu nshobora gukomanga kuko ndi umusifuzi bakankingurira cyangwa bakanyakira n'icyo cyubahiro gusa tu cyangwa se kubana n'abandi naho ubundi uburyo bufatika ntabwo mu gutera umupira ibintu nakuyemo byinshi cyane ho ujya mbere no gufasha umuryango gufasha umuryango wenda ababyeyi cyangwa se wenda abo tuvukana nibo babikubwira akabwira ati pe Regine yaradufashije kubera gukina tuvuge niba narize wenda bandihira minervari umva ko amafaranga nabonaga iyo babaga bampaye ababyeyi hari ikindi yamaraga wenda nabona arabaruhuye aho ngaho niba nzanye wenda nkabona ayo prime nkayibika nkiguriramo mbega nkimenya navuga ko kuva nakwinjira mu arbitrage muri sport ibintu byose ndimenya kandi ntago nigeze mugora pe nawe arabizi ntago nigeze mugora challenges wahuyemo cyangwa se imbogamizi wahuye nazo muri sport yaba gusifura cyangwa gukina ukavuga uti gena nitahira
ntazo imbogamizi zazindi zikakaye nje ndabyibuka muri hari match twakinye ya gasogi ikinirwa ikinihira nasorwa bari bakiri mu kicuro cya kabiri nagiyeyo ndanje narakoraga no kuranta n'abanamuzamahanga nagiyeyo mpita mvuga ati ngiye binabivuyo hari ikintu kitwa umufana inyuma yaho iyi match yateje ibibazo barangije dutaha mu modoka butahana kandi pe nuko ariko akunda abantu babishyizemo ngo mundi butsindi arangije bateze ibibazo pointe twagize amahirwe hari securite iraducyura ariko nabo yomvuga ko nge ntazasubiraho hakubyageze aho ngaho mpita nanasaba wenda ndavuga ati hari ahantu rwose mumfashije nge sinzasubirayo uzayinyo sinzasubira ikibuga umufana kuri inyuma ho metere imwe ya nizo challenge mbega challenge twagiye duhura nazo ya challenge twahuye nazo cyane muri mu gusifura to nizo navugana ni ibibuga bidafite securite ibyo bibona match sinye bibura tirange cyane rwose wenda ndavuga icyo kibuga cyaho ngaho iki kibuga cyaho ngaho ikinira hari ikindi kibuga kiri werekeza hari za ruhango sinzi hari ikipe hari werekeza za ruhango igitwe hari ikipe anonone hari ikipe hari United Stars mu Kabagari ibira bibuga nizo challenge umuntu yagiye ahura nazo naho ubundi mu narahasifuri hari aha fondasi ibibuga n'icyo challenge umuntu yagiye ahura ni ibibuga ukaba wahavunikira ariko ubu ngubu cha kuvaho baraduproteje umuntu wadushyize mu cyiciro cya mbere yaraduproteje kuko ekipe yo mu cyiciro cya mbere ijya kwakira nibura icyo kintu bakizeho bari gusifura kugira ubwo bavuyeho nuko basaba nuko basabira ariko burya kankubwire ukuntu tumeze niyo mpamvu baguha match mbere ukayimenya amasaha wenda 78 cyangwa se 48 cyangwa 72 ugomba niba iyo myitozo yawe kugira uzahita umenya ko cya kibuga kabagari cyakiriho ni igitaka ubwo imyitozo ibiri ya nyuma nakoreye ku kibuga cy'igitaka ukamenya ko uzajyana na mirikari naho ubundi nta zindi challenge rwose abantu bageramo aho ngaho rumuna wawe umukobwa wa mukonsiye kujya muri arbitrage ye cyane n'abandi bose bari bumva rwose babishaka cyakuza gusifura n'umwuga mwiza uraryoha ariko uziye ufashe icyemezo pe kandi ukumva ko ari cyo kabisa nawe uhita wiha amanota cyane rwose ariko usifura neza pe wenda abandi si ukuvuga neza kubera ko twicaranye hano kuko n'abandi barabizi nta mu bakobwa bahanwe muri sezi ishize we ntabwo urimo bahanwe wenda muri zira insida zabaga ariko kambwira hari ikintu twazanye ngo cyo guhanwa nta muntu uhanwa ngiye ikintu cyo nta muntu uhanwa kuko abishaka ni n'akantu kakweshapa gatoya denko kandi uzare hari umuntu nta muntu ugeze ahanwa ku munota wa mbere nta n'umuntu yogeze ahanwa mu gice cya mbere ni ya minota 15 ya nyuma 20 nyuma ubundi baratubwira barakubwira ati match banzu managing match yose ni nyuma kugera 90 irangiye ariko ni winjira mu match 15 ya mbere minota na 15 ya nyuma match yawe uzayikora neza uzareba abantu bose bahanwe mu minota 20 ya nyuma iri ya minota rero ubundi niyo mibi ariko nyine iyo ugize amahirwe ukagira gifite concentration rero kuvuga wenda waruvuze ngo wenda ngiye ngo nitwa neza nta muntu wa nyine baba muzakunda nta critique mbi kubera iki kuko umukino wanjye mba nawuteguye tuvuge niba ngiye nkora akazi kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu ni urugero ku wa gatandatu no ku cyumweru ndiga noneho ndiga masters niba tuvuge wenda mfite match dimanche akenshi niho mba narababwiye wenda urasaba umunsi uzaboneka moyime dimanche kuko ariho mba mfite wenda amasomo makeya ndicara nkavuga nti akazi kanjye nkanje ku wa gatanu nkoze umwitozo wa nyuma nimugoroba samedi ndicaye ndaruhutse dimanche ndiye mu gitondo ndicaye macanye ndayiteguye nkuye amazi menshi macanye ndayiteguye nicyo icya mbere ni concentration ukirinda telefone ukirinda kuba wenda watinda kuryama nibyo ngibyo yego arabizi cyane rwose hanyuma dusoza wenda ushobora kuba ari nk'akandi kantu wenda kakubaye muri no kariyeri wenda tutavuzeho kuko kenshi tukubaza ibintu wenda bifite aho bihuriye n'ibyo tuzi nta kandi kantu ushobora kuba garakubayeho wenda tutazi ariko kafite aho gahuriye na kariyeri yawe wenda ngo
tugasoreze mu bijyanye na sport nyine aha kantu kambayeho se akantu kavinde kintu kabaye na kabaye abantu bose kuri rusange kuri uyu munsi ni bino bihe bya corona byabaye umuntu akiyongera wenda twe twishimiye kumva ko turi gukorera mu rugo pe ariko iyo ukorera mu rugo burya ntaguba ntago urimo kudevelopa imyuka urimo kudevelopa miskire nyine miskire ayo ziyongera naho urabyumva ibiro bya biriyongera ndumva ari akantu katubayeho twese rero muri sport ariko bizahita bigaruka nibwo bwa mbere wenda nzibushya ko mu gihe cya sport nibwo na ntago mbyibushya none cyane byambuza kwirukanka cyangwa gukora test kuko nubundi jundi twarayikoze nta kintu ntago twarayikoze kandi anayitsinda kandi dufite n'indi iri imbere ariko weho mu bwawe uyu ugenda wumva uri jene ya nabo bundi nta kindi oya nibyo nta musha umuntu utariyongereye se nta muntu utari umuntu utariyongereye nubwo twakoraga ariko twakoraga kuri metero nkeya ariko niba mvuze ngo ndashaka kugabanya ibiro nkazamuka nkiruka imisozi yo kwirebero nkiruka nkajya muri stade nkirukanka hari urimo kugabanyaho ibiro aho kumbwira ngo urakora miskiration unanuke ntabwo byo bintu mbese wenda marije tugaraganiriye iminota myinshi cyane dusoje hari ubwo twaba dukoze ibara ndumva nta bara twaba dukoze nta kibazo ikintu cyo navuga nakangurira abantu ni ugukora siporo siporo ni nziza noneho mfite barumuna banjye benshi bari muri arbitrage barimo kuzamuka hari abana bafitwe na special z'amora bafatanya na ambroise abana bariya barimo gusifura bagiye kuzamuka mu hariya nibazamuke babikunda badatekereza ku mafaranga naho ubundi arbitrage wageze hejuru waba international wagiye gukora amafaranga urayabona pe nibabikunde babikore kuko babikunze birinde abantu babashuka ku ruhande birinde abantu bashaka kubereka ko hari iya bete no kubakunda cyane hari akantu bashaka kubaha kugira ngo bayobye match niba match ari kurangira gutya ari bibiri wo wavuga ati dufashe turaza kugenda gutya ako kantu nukirinda bazasifura pe nazacamo rwose nta kibazo wakoze cyane ku mwanya wawe ukayirangaje wakoze nta isoda wakoze cyane rwose kandi nishimiye kuba mwabashije kuntumira ubwa mbere se utumiwe oya nagari ubwa mbere ariko nyina kugira umuntu aguhitemo nyine hari ikintu aba yagendeyeho nabashimiye cyane